Mbisubiremo, mbivugire aha mwumva. Uzi ko wumva ko nshobora no kuba mbeshya, ampakanye rwose, ndishima nagira umpaka. Tubivuze kenshi, tubibwiye abantu benshi, barabizi, ntibabihakana, ariko bakabivaho bakajya ku bindi. Iyi ntambara yo muri Kongo mureba ntabwo yatangijwe n'u Rwanda, ntabwo yaturutse mu Rwanda rwose. Mubyandike, mubisuzume, mubikurikirane, ababishidikanyaho murabimenya ukuri kwabyo. Intambara yaturutse ahandi, ntabwo yaturutse hano mu Rwanda. Aho handi sinirwa mpasubiramo, narahavuze, sinirwa nongera kuhasubiramo. Yaturutse kuri Kongo, ariko ituruka n'ahandi. Uko babigenje hagati yabo, ibyo ntabwo bindeba. Ariko muri Kongo ikibazo u Rwanda rufitemo ni iki? Ikibazo u Rwanda rufite muri Kongo kijyanye n'interahamwe ziri hariya, na politiki na ideology ishingiye kuri genocide, kandi bigahora iteka batunga u Rwanda urutoki ngo turaje tubagenze nk'uko twabagenje ubushize. Ubushize murabuzi ko byabaye, ubushize murakuzi. Sinzi niba mutegereje ubushize abo bwahitanye kuba aribo babyivugira. Ibyo rero nabyo bikongera ibyo navugaga bituruka hanze, bikaba ko turi muri Kongo gushaka amabuye y'agaciro, ko aricyo gituma dufitanye ibibazo. Umukecuru wanjye, umeze ute? Nizere ko umeze neza. Noneho dore ikintu natekereje, nabaye ntekereza ijoro ryose. Rero dore ukuntu tugiye kubigenza: tugiye kubana n'ubundi tudasezeranye nk'uko wahoze ubimbwira, urumva? Noneho nitumara kubana, hanyuma ubwo isezerano ryacu ubwo ni ku mutima. N'ubundi abasezera nyine, ababanye badasezeranye bagasezerana nyuma, ntacyo baturusha. Icy'ingenzi ni uko ntaruzuza imyaka kandi nta muntu uzaducira urubanza, sibyo? Imana nyine irabizi. Rero hanyuma ubwo nyine nyuma ubwo bariya bawe nibatabyemera, ubwo nyine nzatwita nyine, nimara gutwita ubwo ngubwo tugende nyine, ababyo nyine tujyana, sibyo? Ariko nawe nyine urebye mu bihe byahise, ibi turimo, urabizi nagukunda cyane, ariko si nawe kandi urabizi ko unkunda, kandi Imana nyine ibikomeze. Bigenze gutyo byaba ari sawa, ariko bitagenze gutyo, sha urebe kuri social media ukuntu ngewe Joyeuse ukuntu byaba bigiye kugenda, ubitekerezeho. Nta kibazo, tukabana nta ribi, tugashaka amafaranga, kandi ntekereza ko tubaye turi hamwe turi kubana, nibyo ndi kukuganira, ibyo natekereje, twajya dukora buri munsi, tukaporodinga buri munsi. So uratekereza nawe, umbwire nyine icyo utekereza. Ntegereje igisubizo cyawe, kandi nizeye ko iyi voice note wayumvishe ukayirangiza, hanyuma turebe ukuntu ibintu tubigenza. Sibyo, ibyo nta ribi, kubana nta ribi, kuko buri wese nyine aba ahamanya n'umutima we. Icya mbere ni uko dukundana, nicyo kibanza. Nta mpamvu yo kugendera nyine mu mategeko, kuko n'abasezeranye wa mugani baratandukana, n'abagize baratandukana. Duhamanye n'imitima yacu. Rero uyu mwanzuro nawufashe nta muntu ngishije inama, ari inama ni nyine ari njyewe ubitekerejeho, kuko tujya gukundana n'ubundi nta muntu twagishije inama, sibyo? Rero urugamba tugomba kururwana turi kumwe, ibibazo tukabifatanya, uriya mwenda ufite tukabifatanya byose, nta mpamvu ihari. Hanyuma tukanategura kujya mu cyaro, tugakora content zaho zizinjiza amafaranga. So ni ibyo rero. Ya, ngira ngo murabyumvishe, ngira ngo murabyiyumviye. Nyir'ubwite icyo avuga, mbere y'ibyumweru 2 gusa, kuko ni ku itariki 8 z'ukwa kabiri, mbere y'ibyumweru 2 gusa. Rero ndi mwibaza ati: "Se ubu ngubu nibwo naba naramubeshye urukundo?" Yego. Ni iki cyatumye ujya kuri RIB rero? Njyewe icyatumye njyayo ni uko yakoze ikiganiro ari kunyandagaza ngo ndanuka. Yakoze Mana mbabaze, byibura mwumvishe nuka? Oya, njye ntabyo numvise. Numvaga icyo kibazo nshaka kukibaza umuntu. Turi kumwe rayivuze, twicaranye aha. Yego. Yanyandagaje. Icyatumye njyayo, buriya yari ari kunsimbura kubera ko azi ko nkunda mama wanjye cyane, ngo nze mutuke, ariko ntabwo nakora ikosa. Icyatumye njyayo ni uko yazanyemo umuryango wanjye, abaturanyi duturanye, yabarakaje, yababeshyeye ngo baramuhamagaye, ngo bari kumubwira ngo nagiye gusambana, ababeshyera nabo twajyanye. Rero biriya bintu bigize icyaha, gusebanya, isebanya, ngo narwaye infection. Infection nigeze ajya kuzimvuza, ngo ndwaye indwara zitandukanye. Nambabarire ampa amahoro, nicyo cyatumye njyayo. Kandi Imana ibirimo, ntabwo nitaye ku byanjye yariye, ku mafaranga yariye, ku byanjye namuhaye, ariko naha amahoro mama wanjye, abavandimwe banjye, umuryango wanjye wose, inshuti n'abavandimwe. Ikindi nagombaga kwishinganisha kuko mfite ubwoba bwinshi cyane. RIB yagusubije iki?